not sure if you know this. Uyu munsi wa none biragoye kubona umuntu wo mu ntera yo hejuru mu kintu runaka cyangwa se mu mitungo yicishije bugufi imbere y'uwaruta muri byo amwaka cyangwa se amusaba ikintu runaka. Gusa birashoboka kubona umunyeshuri wo muri kaminuza runaka yicishije bugufi imbere y'umwana wo muri secondaire amwaka cyangwa se amusaba ikintu runaka. Birashoboka kandi ko umuyobozi wo mu ntera yo hejuru ashobora kwicisha bugufi imbere y'uwayobora amwaka cyangwa se amusaba ikintu runaka. Ni ikintu gishobora gutuma wafataga nk'ikitegererezo cyawe mu bikorwa runaka, none uri kumubona yisuzuguza imbere y'undi noneho we wabonaga ko nta birenze bye. Ikintu kandi gishobora gutuma umuntu asuzugurwa agatukwa ariko ntave kwiziba, cyangwa se yaba ari umusore rwose ufite imbaraga n'igitinyiro ku bandi, icyo gihe akemerwa gusuzugurwa no gutukwa n'uwo wakwita umwana imbere ye ariko ntagire icyo akora akabyakira. Abumva vuba mwabyumvise n'urukundo, nibyo wabyumvise neza. Urukundo ni rwo rushobora gutuma umunyeshuri mwaka wa gatanu cyangwa se wa gatandatu ashobora gutwika birete zirenga eshatu kicishije bugufi imbere y'umwana wo mu mwaka wa kabiri cyangwa se wa gatatu amusaba ko bakundana. Rimwe na rimwe umwana akamwangira, byaba na ngombwa akanamwandagaza cyangwa se akamuteza abantu, cyane cyane abana bigana. Urukundo ni indwara itarobanura, kuko ireba ngo uri umusirikare, umukire, umujura, umwicanyi cyangwa se umuyobozi runaka, kuko uriwe wese indwara ntago igutinya. Akenshi abagaragara nk'abatinyitse kubera ibikorwa byabo niba usanga iyi ndwara yashyize hasi bakajya gusuzugurwa imbere y'abandi, noneho bo bagaragara nk'abaciriritse. Mu isi ya none aho ifaranga rigeze haroroha, kandi iyo ufite amafaranga ntacyo udakora. Gusa ibi bitandukanye cyane no mu rukundo, kuko mu rukundo nicyo gice cyonyine amafaranga adakora. Kuko nko ku gice cy'abakobwa hanini, cyane cyane umukobwa ufite amafaranga cyangwa se w'umukire, ntibimworohera kubona umugabo, kuko rimwe na rimwe niyo amubonye aba agishakira aya mafaranga, kandi yamaze kuyabona ntibaba bagikomeje umubano wabo kuko urangiriraho. Ibibazo ni byinshi ku rukundo. None ni kuki dukunda? Ndi Alcere Byiringiro. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe ibibazo byose waba wibaza ku rukundo. Ikaze mu isi y'urukundo. Love is what we experience in any moment that we're with someone without our judgments about them or our judgments about ourselves. Kubaza umuntu ngo urukundo ni iki? Ni nko kubaza ifi ngo amazi ni iki? Kuko amazi ni ifi ibamo igakuramo oxygen ihumeka, igakuramo n'ibyo kurya. Amafi manini akarya amato, amafi mato nayo akarya ibindi byabo, udusimba tuba mu mazi cyangwa se ibindi byaguyemo. Abahanga mu by'imibanire y'abantu bagaragaza ko abantu nabo babona urukundo nk'uko amafi abona amazi. Amwe mu mafi abona amazi nk'ubuzima, andi akayabona nk'urupfu bitewe n'uburyo yirirwa ahigwa. Abantu bamwe nabo babona urukundo nk'ubuzima, gusa abandi bakarubona nk'ikintu cyaje kubamara. Ibahanini biterwa n'ibyo baba barahuriyemo nabyo mu rukundo, cyane cyane nk'inshuti zabo bizeraga zabahemukiye. Ariko se kubaho kwa muntu ni ngombwa urukundo ahabwa n'abandi? Kubisaha kibaho ntago ari impuhwe z'agaca, bishatse kuvuga ko kuba umuntu abayeho atari kubw'urukundo ahabwa na bagenzi be. Ariko burya umuntu ubaho wenyine adakunda ntago ashobora kubaho neza nk'umuntu ufite inshuti nziza z'ukuri zimuhundagazaho urukundo rw'umwimerere. Reka dusoze tuvuga tuti gukunda ni byiza, ariko gukundwa bikarushaho. Urukundo ni indwara y'umutima, icyorezo kitagira uwo gisiga n'umwe ku isi. Niba ufite inshuti zigukunda, nawe urajya uzikunda, kandi wereke inshuti yawe kuyikunda. Niba uri umuhungu ugakunda umukobwa, cyangwa se umukobwa ugakunda umuhungu, uzazirikane ko ibikorwa mukora bishobora kubangamira no kurangiza urukundo rwanyu. Igihe umwe azajya asaba undi gukora ikintu ku bwitange, kandi hashobora kubamo ingaruka ku gice kiri somatico fiziko. Niba muri abahungu mwembi cyangwa abakobwa mwembi,
nimubona urukundo rwanyu murimo kuruvangamo kugurizanya amafaranga, muri mwiteguye ko murimo gushyiramo ibibabangamira urukundo, kandi bikaba ari iyo mbarutso yo kururangiza. Urukundo ruratanga, urukundo ntiruguriza. Aho kuguriza inshuti yawe amafaranga 1000 kubera ko urukundo nimpuhwe ufitiye, ahubwo uzamwihera 10,000 kubera urukundo. If somebody else's love had the ability to make us happy, then anybody that loved us would make us feel happy, right? Their love would make us feel happy. Iki kiganiro nahangi soreje ni ikiganiro mbashimira kuba mwagikurikiye, ni ikiganiro mwategure kandi mugezweho nange Arsene Byiringiro, ndabashimira.